Umugore iyo afite umushyukwe, burya akenshi hari abantu babibaza ngo namenya ute umugore ashyukwa bigenze uti? Akenshi rero hari abantu batazi uburyo umugore ashyukwamo, cyangwa akenshi hari abavuga ati umugore yashyutswe akenshi akunda kuba yakisetsa buri kanya. Noneho iyo umugabo nawe iyo asobanukiwe ko umugore yashyutswe, akenshi akunda kuba yamenya icyo ari kusa nk'aho amusaba. Iyo rero akenshi abagabo bajya bavuga ngo ntabwo bajya babona abagore bashyutswe uko baba bameze, aba ari abagore bakunda kuba bakisetsa buri kanya. Iyo umugore yashyutswe rero, aho ubimenyera, atangira kuba yakukorakora ku mugabo atabimusabye. Iyo rero nawe uri umugabo usobanukiwe icyo umugore ari gukora, nawe uratangira ugasa nk'aho umwiyegerezaho kugira ngo umuhunge. Akenshi abagabo benshi batinya buriya umugore usa nk'aho ubereka ko yashyutswe, kubera yuko akenshi ibi bisa nk'aho bibatera ubwoba. Akenshi umugore ukunda imboro, iyo abonye umugabo, buriya imiterere y'igitsina cy'umugabo, wenda akaba yambaye nk'ipantaro kikaba kigaragarira mu ipantaro, akenshi iyo umugabo abonye uwo akenshi iyo umugore abonye uwo mugabo wambara ipantaro, ukabona imiterere y'imboro mu ipantaro y'umugabo, ni hahandi usanga umugore atangiye kwisetsasetsa buri kanya, akaba aribwo akwereka amarangamutima ye ko aba yashyukwe. Iyo rero nawe uri umugabo, akenshi bakunda kubaza ati umugore yashyutswe abikora gute, cyangwa ni iyihe nzira binyuzamo kugira ngo uwo mugore agaragaze ko yashyutswe, yashyukiwe wa mugabo? Akenshi umugore washyutswe nibyo bimugaragaza, kubera yuko akenshi iyo umugore yashyutswe akunda kwisetsa buri kanya, kandi ugasanga ari kugukorakoraho buri kanya. Iyo umugore rero atabonye umugabo umurongora, akenshi ni hahandi usanga umugore yatangiye kuba yata amazi igitsina cye, n'aho yicaye ugasanga kiri guta amazi, ugasanga yatose mu ikariso. Iyo rero uri umugabo watinze kumurongora, akenshi ujya kumurongora ububobere bwabaye bwinshi. Iyo umufashije rero nk'umugabo ubisobanukiwe, nk'uko mpora mbibabwira buri munsi, uko wazajya ubimenyamo umugore washyutswe aho ubimenyera, n'aho yicaye uba ubona atari hamwe, ugasanga wa mugore asa nk'aho mwicaranye agufata afata buri kanya, asa nk'aho akora ku gitsina cy'umugabo. Iyo rero umurongoye, ni hahandi umugore ashaka kurangiza nk'inshuro nk'enye, kubera yuko burya aba afite ubushake bwinshi cyane. Kandi umugore ushyukwa, akenshi nzi yuko abagabo mukunda abagore bashyukwa cyane, kubera yuko abagore bashyukwa cyane akenshi abagabo barabakunda. Iyo umugore ushyukwa, burya ntabwo kugora kuba wamukarisa, kubera yuko akenshi aba ari imiterere y'umubiri we, kubera yuko biba bimujemo, kubera yuko aba yabonye igitsina cy'umugabo imiterere yacyo, noneho ugasanga ntabwo akugoye ku buryo ujya kumurongora, wowe ukisanga wowe umugore ari utangiye kugutereta. Iyo rero umugore uhuye n'umugore umeze utyo, akenshi akunda kuba yakariswa ari uko uhereye ku mabere ukayonka, intoki ukasa nk'aho uzishyira ku gitsina cy'umugore, ukajya ukurura imishino y'umugore. Iyo umukarishe, akenshi uri kumwonka ibere, noneho ni kwa kundi wowe utangira ukazajya umurongora wonka ibere. Iyo wonsa ibere rero, kwa yuko aba afite ubushyuhe bwinshi n'ubushake, ugasanga umugore afite n'ububobere, burya biba byiza ku mugabo, akenshi bituma umurongora inshuro nyinshi zirengeje ebyiri, ugasanga ukoze ubuturu bukurikirana, ugasanga ubaye ubuturu nka butatu. Umugabo urongora rero umugore nk'uwo, akenshi positeri akunda kuba yamurongoramo, akenshi ntago umurongora ako kanya ari positeri wenda yaka inyuma, ahubwo wowe icyo umufasha umurongora, utangiza kumurongora umunyaza, kubera yuko uyu mugore anyara amanura amavangingo menshi. Uko agenda amanura amavangingo menshi, ni kwa kundi we aba arangiza, kugira ngo muze kurangiza rimwe yari ituru ya mbere. Iyo rero umugore Agira amavangingo menshi, akenshi ntabwo ukunda kumucumita, kubera yuko iyo umucumise akenshi ntabwo wazarangiza umushyukwe aba afite. Umushyukwe buriya akenshi umugore akenshi ushira ari uko wamunyajije. Iyo umunyajije biba byiza cyane, kubera yuko akenshi umugore yumva ariho yumvishije uburyohe bw'imboro. Iyo uburyohe bw'imboro umugore yabwumvishije, akenshi ni ko wakunda umugore atangira akakubwira ati: "Uzi kurongora neza", kwa yuko akenshi biba bisaba umugabo uzi kunyaza akanavangamo gucumita, ugasanga n'umugabo avanzemo no kuba yakuramo yamufasha kumukuramo ari amavangingo. Buriya amavangingo burya ntabwo ari meza kuba wagira amavangingo umugabo nawe yakukuremo. Akenshi iyo umugabo anyajije umugore, buriya ntabwo twabibara yuko ari nk'umwanda uri mu kiziba cy'inda, ni hahandi uba wumva uremerewe, kwa yuko umugabo aba akunyajije wumva uruhutse, ukaruhuka n'umutwe, ukaruhuka n'umugongo, ukumva umunaniro wose urashize. Akenshi iyo umugore amaze kurangiza anyazwa, akenshi biramufasha cyane, kuba yuko niho yumva uburyohe bw'imboro, kubera yuko uburyohe bw'imboro burya ubwumva ari uko warangije. Umugabo rero iyo ari umugabo ukunda gucumita, akenshi aba ananiza umugore we, kubera ko umugore azarinda yumva uburyohe bw'umugabo atajya nta bushake nta kubera yuko akenshi ntabwo aba yamufashije kuba yamugabanyiriza amavangingo kugira ngo wa mugore ubushake buhoreho kandi butume yongera kujya agutekereza cyane. Iyo umugabo rero akurongoye ukarangiza, uhora umutekereza, ni hahandi utangira kujya umwifuza buri kanya, ugatangira ukajya umwiyumvamo buri kanya, ukumva mwakora ibi bijyanye no kuba mwakora imibonano mpuzabitsina buri kanya, buri kanya, buri munsi. Rero iyo umugabo akurongoye ntarangize, nawe ugasanga arangije ari uko bimunanije, kwa yuko utaba wamuhaye umwanya munini n'amavangingo yamuhe, ni hahandi umugabo nawe aba yumva igitsina cy'umugore we kibishye, kwa yuko ntabwo mwese muba mwahanye umwanya wo gutegurana. Iyo umugore wamuteguye n'umugabo agategura umugore we nawe agafasha umugabo we, noneho ni handi mwisanga mwese igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina gitangiye kujya kibaryohera. Iyo rero mwese nta n'umwe wateguye undi, ni hahandi musa nk'aho murambika, mugasanga aribyo bita ngo ni ukuvumbika. Kandi burya kuvumbika akenshi hari abantu wenda badakunda kuvumbika, ugasanga wenda umugore akunda kuba yarangiza ari uko bamucumise. Iyo rero ufite icyo kibazo, wenda uri umugabo udafite imbaraga muri wowe, udashoboye kuba warongora ucumise, akenshi umugore aragufasha, kwa yuko yagufashije akenshi wowe umugore biba byiza yagufashije, mwese mukarangiza, mwese mukumva uburyohe bw'igituba n'undi akumva uburyohe bw'imboro.